Okay, aka ni akandi tena gaturutse kuri Edition de Kingdom. Tugatura abakiriya b'imena bakunda kuza kwisukishiriza hariya, abaza gukoresha imisatsi yabo, ugasanga umukobwa muzima afite imisatsi z'injwiri zabaye amakobe, zarizinze, ariko Gakombe aba yaje kuzikoraho agashya koko. Hariya kuri Edition de Kingdom, aka ni akarimo ka Diamond akubwira uti ndishimye. Na cyakangura Seba kibwira abakiriya ko cyishimye kuba bakimenamo umufungo. Okay, aho uti ndishimye cyane, ibineza neza byamufasha cyane we. Kiriya kigabo basigaye bita Gakombe, ikigahindura amazina ngo cyitwa Kangola Siba. Muri ibyo bintu burimo ni ibikimuhu. West Belle, bring me to Julio. Noneho mbabwira uti mwizi minsi nta handi hantu dusigaye tubikorera usibye mu Rubaya. Noneho mw'iyi minsi twimanukiye, twaje kuri Edition de Kingdom hara ku kiraro cy'imatewusi. Mbabwira uti mambo vipi? Nibagiwe na ka DJ mfite, kara ka DJ mfite kaba kari aho gusa kasamye, nta mufungo kagira. Buriya hari abantu usanga, ugasanga bari aho gusa, nta kindi kintu. Okay, Diamond akubwira uti nyuma y'ikirori gemba ndangije gukora ibirori, ntigire muri after party. Ibintu by'amatelefoni hano kujya munyakura mumbwira ubusa, ibyo ngibyo ntabyo nshaka gusa, ko njye ndi muri mood, nishimye. Mbibutsa ko bajya abantu usanga, hari abantu usanga barabuze amahitamo yo kujya biyogoshesha, bagatereka imisatsi yabo. Ubundi uteretse umusatsi wawe ukaba udakorwaho na Kangola Seba, uba wasamye, uba ukiri mu mandazi. Many names. I've got different FM, they call me boss. Uti ikintu cy'amafaranga kuba nikora nicyo kintu gituma banyita boss, uti bakanyita nyiri madorare. Buriya amafaranga uyafite, Kangola Seba akaba atari yayarya, ubu cyasamye. Bibutse ko hariya tunatuma filime, tunatuma n'amaseri, buri kintu cyose ni ukugisanga hariya. Ka DJ mfite kaba kari aho, nubwo ari agapampe ka Kangola Seba, ni agapampe ka Gakombe. Aho natuma useka kandi ngatuma nawe wogana amafaranga. Aho uti ubundi ikintu cy'amafaranga ni ikintu kijya gihindura shape y'abantu, ugasanga bahindutse. Iyo ufite amafaranga uri uruzingo. Mr. Wire. Hari igihe utabyibuha ariko ukagira agashape ukihanganye. Muri amafaranga mwa bantu mwe aratwika koko. Aka ni akarimo Kangura Seba tuye abakiriya biwe, abakiriya b'imena bakunda kuza hariya kuri Edition de Kingdom. Okay, mbibutsa yuko akiri King Boy mwizi minsi, agatwiko katinjiza ntacyo kaba kakimaze. Diamond akubwira uti I'm so happy, aho uti ndishimye, nishimiye amafaranga basigaye banzanira abakiriya ari kuri Edition de Kingdom. Turi hamwe na ka DJ mfite, mambo vipi? Aracyari King Boy. Gatuye Kangola Seba, cya Gakombe karambure twimanukira koko. Mbibutsa ko hari aho tusharije amatelefoni, tugahita tunimanukira after la vista ati.